Ну, коробка на машине. Mu gitondo cyo kuri wa kane nibwo mu mugezi wa Bugarama ugabanya kagari ka Gateko na kagari ka Nyakabungo mu murenge wa Jari hasanzwe mu murambo w'umuntu utari wabashije kumenyekana umwirondoro nyuma yuko abaturage bahuruye ari benshi bakitegereza uyu murambo wa rugaramye muri uyu mugezi wa Bugarama byaje kumenyekana kari siyo mana Claude wari usanzwe ngakora akazi ko gucuruza imyenda mu buryo butemewe n'amategeko bizwi ku izina ryo kuzunguza twegereye umwe mu muryango wa nyakwigendera adutangariza ko Claude bamuherukaga kumuciryera kuwa gatandatu w'umuganda umuntu wizunguriza ibintu by'imyenda nta muntu n'umwe utamuzi afata imyenda ye aravuga ati shata bari ndagengeye gushaka ibirayi ndavuga nti ubwo ngubwo ahita afata inzira aragenda guhera kuwa gatandatu bwarakeye ku cyumweru mbaza umugore arambwira atariko atuzi ko mfashani yategeze agaruka reka turindire buracya kuwa mbere nabwo ntitwamubona no kuwa kabiri nibwo rero yabimenyesheje ubuyobozi bwo hasi bwo mu nzego zo hasi aramubwira ati zana n'ifoto umva yagiye no mu gatsata kureba kunoza kariho kuri polisi kariho yaba wenda baramufashe ko arazunguza gutwo tuntu basanga ntawe uhari ubwo birangira rero bavuze ati reka nije ari hose yagiyeyo bagasanga ntawe uhafungiye Bamwe mu baturage bavuga ko urupfu rwa nyakwigendera ngahanini rwatewe n'uko yikanze imodoka y'abanyerondo akirukanka yihunga ngo ni nabwo bwa nyuma bamubonesheje amaso yabo kuvuga ngo ngiyewe ano mudamu dodera hari haraguru yambajije ati nta kode wambone nta nabonye arambwira ati yansigiye imyenda none namubuze ati yirukanse ahunga imodoka y'irondo none ntago nongiye kumubona sinzi rero niba yaba yagiye nyakamungo cyangwa atariho yagiye Saba nuko kariya kamodoka nako kahahamuye abantu bivuga ngo bakagombye kugira icyo bakora kugira ngo boroganize umutekano wa kariya kamodoka abantu barakabona bakagatinya bakabana gahunga bakakurizamo izo mpfu za hato na hato birebye abantu barimo kuboneka ahangaha kenshi baboneka ibijyanye n'amasaha y'ijoro nk'uwo ngubu nkuri ya wa mbere ibirombo byamubayeho murikeye hafi murikeye yabo ubwo byamenyekana ariko nk'uyu nguyu ubona ko amaze iminsi atagaragara aho kugira ngo agaragare yapfuye kandi twe twari tuzi ko ari umuntu w'inyangamugayo natwe biradutangaje Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari Rugabirwa Deo ahakana ko uyu muturage atikanze imodoka y'abanyerondo ngo kuko bitanakwiye ko umuturage yakabaye yikanga imodoka y'irondo mbona urahabonyeho umuntu yaguye ntabwo umuntu umusore nkuriya ugereranyije ahantu usanze umurambo n'aha ku muhanda turi ntabwo yahunga imodoka y'irondo ngo yiruke agere kuri metero 500 kugira ngo urabona ko ahantu yaguye nta muhanda uhari ku buryo wavuga ko imodoka y'irondo yahagera kandi ntabwo yakuruka ahunga imodoka y'irondo ngo agere kuriya nta n'impamvu y'uko yayihunga icya kabiri ngira ngo mu buhamya duhawe n'umuturanyi we hariya nuko yabuze kuwa gatandatu avuye mu Rwanda hanyuma imyenda yacuruzaga ari yayisize aho yidodeshereza nta mpamvu y'uko yahunga imodoka y'irondo ntibibaho nta n'abaturage bayihunga ngira ngo uri gutanga amakuru ashobora kuba atabizi neza ntabwo ibyo bishoboka nubwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge avuga ibi bamwe mu baturage banze ko tubafata amajwi ndetse n'amashusho bavugira mu matamatama ko nyakwigendera bamubonye yirukankanwa n'abanyerondo ngo kuko basanzwe bikanga ko babafata bakabafungira mu nzu y'irondo iri hafi aha umurambo wa nyakwigendera wajyanywe n'imodoka ya polisi ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo hakorwe isuzumwa hamenyekane icyaba cyamukuye kuri iyi si ya Rurema TV10 mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi